nugiye kubasuhuza mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza aho muherereye inshuti bavandimwe inshuti mwahisemo gukurikira cbr football riporutse kugezaho amakuru y'imikino aba agiye agezweho muri aka kanya ni amakuru aba azamuka muri aka kanya ni nyuma y'imikino ya shampiyona ikomeje kugenda yanzika ndetse yerekeza no mu minsi yayo ya nyuma dore ko ari kubora iminsi itatu yonyine kugira ngo shampiyona y'u rwanda irangire kuvuga iminsi itatu itime ko yagiye kumara imikino itatu yonyine isigaye kugira ngo shampiyona imenye ngo igikombe kiratwarwa n'andi nyuma y'uko kiyobora siporo inganyijene kiti yamukura A football ikanganye na, na ekipe ya s kigali ku gitego kimwe kuri kimweigitegocya cyaizereai mu gihe igitego cya skicyo cyatsinzwe na shabani huseni cbarara kuri penalty muri rusange hari byinshi rero bikomeza kugenda bizamuka ku kumikino igiitandukanye ndetse no kumaekipe atandukanye amakipe yombi ahataniye igikombe cya a championa muri rusange kuri uyu munota rero ekipe ya Rayon Sport ifite umukino mu biganza ndetse igomba e, e, ya esipo igihe cyose yatsinda uyu mukino izasigara sigara irusha apele futuboro kurebe inota rimwe ndetse isigare iri inyuma kiyovu siporo cyangwa se isigare iri inyuma kiyovu siporo nk'amanota abiri kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza muri rusange kuri ubu ngubu rero kipe ya kiyovu siporo ifite amata mirongo itanu arindwi ndetse apef niya kabiri ifite amata mirongo itanu nane mu gihe ikipe ya leon siporo ariya gatatu n'amata mirongo itanu nabiri benshi baravuga ko bigicoboka ko ikipe ya leon siporo muri rusange yatwara a shampiyona ariko muri rusange ntabwo nje kugana kuri leon siporo cyangwa se kiyovu siporo cyangwa se uko zihagaze ku rutore rwa shampiyona kuri ubu ngubu ko nabikubwiye ntabwo nje gusesengura uburyo urutore rwa champiyona ko nta makipe yombi ruhagaze ahubwo nje kukubwira ni na makuru aje nyuma yuko umukino wa aprs nas kigali urangiye Uh, uh, avuga ko rieto General mubaraka muganga uh, kuba yayobora aplse atakibona umwanya uhagije wo gukurikiranaino ekipe cyangwa se kuyirebera hafi kugira ngo abashe kumenya ibibazo biri muri no ekipe muri rusange rero igy ari niiki ni kubona General mubaraka muganga yiguye ku cyangwa se asimbuye ku nshingano ni mu gihe mu magambo yatangaje ko atakibona umwanya uhagije wo gukurikirana aper Football Club ni mugihe yaje kuba bazwa ku bijyanye no kuba yayobora federasiyo amaze kuba atangaza ko uno mu mufande rwose akaba ari n'umuyobozi wa kipe ya apeli Football Club muri rusange yamaze kuba atangaza ko atakibona umwanya uhagije gukurikirana ikipe ya apeli Football Club ni mu gihe yari amaze imyaka ibiri ayobora ino ikipe y'ingabo z'igihugu uyu leta unaje ntarengwa mubarakamuganga ni ni umugabo w'ingabo zirwanira ku butaka z'igihugu cyacu cy'u rwanda muri rusange rero muri bavuga kuri bavuga ko akazi kiyongereye ndetse atakiri kubona umwanya wo gukurikiranira hafi ibijyanye na ekipe ya apel football club muri rusange ijyari nuko rero uno mugabo ntibizabatunguwe kubona atakiri kuboneka ekipa ya apel football club nyuma yo kuba mu gihe yamaze ayobora enye ekipe ya apel football club nyuma yuko batwayemo ibikombe bya shampiyona bigera kuri bibiri byose mu myaka ibiri yamaze ayobora ekipa ya apel football club atwayemo igikombe cya shampion se asohokera igihugu marushanwa nyafurika muri rusange yagiye muri champions lig agiye muri confide n'cap n'ibwari akurwamo na ekipe ya RS kane yo mu gihugu cya maroc murabyibuka ni umukino wabavaniwemo mu gihugu cya maroc aho bavanywemo ku bitego bibiri kuri kimwe ni mu mukino wabereye i rabare muri maroc bakurwa mu ekipe ya RS kane muri rusange kuri ubu ngubu rero irya ni nuko leta unajenda rimubara ka muganga yamaze kubatangaza ko yifuza ko yabona uwamusimbura ku nshingano zo kuyobora ekipe ya apelefudu borokebe dore ko amaze igihe afite akazi kamuremere ndetse atakibona n'umwanya uhagije wo gukurikirana apelefudu borokebe ni umugabo ukunze kujya ariyoba imikino myinshi y'inokipe ya apelefudu borokebe ndetse ni umugabo ukunze kujya akurikiranira hafi abakinnyi ndetse akajya abahereza n'inama ndetse no kubaganiriza akaba amaze gutangaza ko umwanya afite ku ruhungubu cyangwa se akaza afite kamuremere atakibona umwanya wo gukurikirana ekipe ya ap Football Club bikaba bisobanuye ko rero ntakabuza mu minsi mike cyangwa se igihe shampiyona yabo tugomba gita tubona umuyobozi mushya wa ekipe ya APFC muri rusange cyangwa se tukabona impinduka nyinshi muri aprfc yaba izo mu bakinnyi abatoza yabaje kubambibabwira ko abatoza bagomba guita bia,

abagikura amaboko kuko ni ikipe ya kiyovosiporo ndetse n'ikipe ya ronisiporo zifite atansiyo cyangwa se zifite tempo iri ku rwego rw'ejo ziri kugenderaho muri rusange ijyari rero kintu wabagira ni uko waba ugomba kumenya ko aperuse mu minsi iri imbere ishobora kuba ifite umuyobozi mushya cyangwa utariye turangira nawe mubaraka muganga ubaye ciyamani wayo mu gihe cy'imyaka ibiri kuko yagiye ku mwanya wo kuyobora kipe ape fubo kebe muri bibiri na makumyabiri na rimwe yewe no guhera mu myaka yaho ya mbere yari umuyobozi muri aperuse ariko atari abaciyamani bwihita ariko rero kubera akazi afite inshingano ndetse igihugu kiba kinamukeneye cyane avuga ko umwanya wo gukurikirana na baperuse atakibona uhagije bashimye rero dukomeze turebe ko bigenda cyangwa se aho byerekeza niba apelefuse akunda umuyobozi mushya mbere yuko shampiyona irangira cyangwa se uzategereza mpaka shampiyona ikarangira naho ubundi apelefuse amakuru yari arimo ntayo ngaho yasohotse muri aka kanya rwose ucyumva iyi videwo cyangwa se ucyibona amakuru amaze kujyanze n'uko yatunaje na mbara ka muganga yamaze kubatangaza ko atakibona umwanya uhagije wo ikipe ya kipe apelefutiboro kebe gushimira komeza ugire ibihe byiza dore mu mandi makuru atahagenda avugwa muri shampiyona ndetse no muri hanze y'u rwana ho turaje kubatuagerayo ntegereje komenti zanyu munsaba ko nzajya mbagerezaho amakuru hanze mu ka niba mubikunda cyangwa se mutabikunda n na nabyo tubisha tuicacambua kuko ndabakunda cyane kandi ba kubagezaho amakuru y'imikino mu buryo uh, bunyura bunyua ba hanze y'rwanda ndetse no mu rwanda indani ariko tukabanza tukibanda mu rwanda komeza ukande subscribe like na share na comment kugira ngo ibintu bishoho kugenda neza cbl cb, cb, football sbscribbfsabscribinga sub, cbl football reports kugira ngo ibintu bishooho kugenda bigenda neza kandi ari inzogera kugira ngo igihe cyose maze gushyira amakuru nawe